Aha tugeze ngira ngo muri kuhabona mwebwe badukurikiye, niho uyu mugabo ari gukeka yuko mugenzi we ashobora kuba amusambanyiriza umugore, kandi bigaragara yuko uyu mugore nawe aba yakoze urugendo rutoroshye, kuko mwiriwe none se ko subira oya ibintu byo kurwana se, ibi ni ibiki Banyarwanda, ibi ni ibiki? Oya buretse tubanze twumva ikibazo, buretse ariko nyamuneka kamera mutaza kuzica, ngewe ndaba ngiye ku ruhande mbanze ndebe ibi bintu. Ngwino ujye kumbwira ntabwo mbyemera. Uyu niwe mudamu wawe? Dore rwose ni uyu nguyu. Uyu ni mushiki wawe. Ndekura. Ndabikiza gute? Subira mu nzu. Nongere kumupfukamira. Subira mu nzu. Nongere kumupfukamira. Wowe. Uriya mushiki wanjye mama. Njyewe abantu rero ngiye kubareka. Uje kudutera iwacu nta n'isoni. Uje kudutera iwacu. Njye nawe dukora ubukwe wari uhari? Nari marise sinanjye wamugwaye, ahubwo wowe uribagirwa vuba. Urabona ndinjije. Wowe wibagirwa. Ndashaje ndi impumyi. Uyu mugabo bamugize umusazi. No. Oya, ibyo ngira ntago ari se. Ase uyu muntu arashaka ntabwo bishoboka. Ari bwicare. Ndabona arizo, reka nzihamagare noneho muguhe muvugane. Ufitemo nimero ya sobukwe? Irimo. Kanda turebe nyine niba ari we kuko. Ndabona ariyo. Niwe. Kadushyireho parireri. Uretse gato ibanze icemo. Nako kwa sobukwe twashyize parireri. Yego. N'abadukurikiye Allo. Mwiriwe. Allo. Turakumva mwiriwe. Muraho. Yego, twashaka kubabaza. Yego. Uwo muhungu wawe Emmanuel yaraduhaye izi nimero. Utiki. Umuhungu wa Emmanuel yaduhaye izi nimero ngo tuzamuhamagareho tumurangire akazi. Umuhungu w'inzobe, umuhungu w'inzobe ufite ubwanwa bwinshi, atubwira ko ari nimero y'ababyeyi be. Yo mwana wa. Ego. Ubwo niwe beshe nimero mwana wa. Oya ni ukuri izi nimero nizo baduhaye muze. Ko nta mwana ngira witwa Manuel sha. Ngo ngiki? Nta mwana ngira witwa Manuel ni ukuri. Yewe. Yego. Nta mwana ngira witwa Manuel. Nta muhungu ufite w'inzobe ufite ubwanwa bwinshi witwa Manuel. Yamaye nka data. Na. Ubwo wibeshye nimero ni ukuri. Yego yego. Ibi ni ibiki noneho mana yanjye. Manuel. Mana yanjye. Abanyarwandakazi induru ngize ukuri ukuntu ibintu byose bimeze. Uriya twararyamanye tumaze kuryamana. Kuva ryari nakubwiye ngo iki wambwiraga ngo iki? Oya mbabarira ntabwo mbyumva rwose. Itonde. Kangahe? Gatatu. Baba we. No ntabwo mbyumva rwose. Sibibaho. Reka twongere dufate akanya tubashimire mwebwe dukomeza kubana mu buzima bwa buri munsi. Iyi ngiyi ni 6 position aho tubagezaho ibintu byinshi bitandukanye. Nje mugiye kubana muri aka kanya ni MC Seti nkuko bisanzwe. Ahangaha ndi urabona yuko ari ahantu hitaruye, urabona yuko ni ahantu hagendwa by the way. Gusa uyu munsi wa none hari umwe mu badukurikirana baduhamagaye aravuga ati mushobora kuza mukareba ko ibyo numva cyangwa se ibyo bambwira ari ukuri. Uyu mugabo rero akaba afite ikibazo cy'uko hari mugenzi we wishutiye ariko akaba amusambanyiriza umugore. Ahangaha turi rero ni mu gace k'i Kanombe, tukaba tugiye kugera aho ngaho noneho tubashe kumenya uko byifashe. Ese uwo mugore ni iyihe mpamvu ashobora kuba yaramuciye inyuma? Ese ni iyihe mpamvu cyangwa se umugabo arabikeka si ukuri? Ahangaha ndi niho rero babashe kuturangira, murabona yuko nawe ahise angeraho. Bimeze bite? Bimeze neza ariko nta none ntago ari neza. Ntago ari neza. Kubera iki? Mfite ikibazo cy'umugore wanjye wamaze kumbwira ko ari kunca inyuma kandi maze igihe mbikeka. Ariko muri aya masaha nari ndi mu kazi nibwo bampamagaye, Bampa amakuru yuko hari umugabo bamubonanye ruguru, sinzi niba naho akwereka hano haruguru gatoya tukahagera, kuko maze igihe mbikeka kenshi, ariko barampamagaye bambwira ko ari kumwe n'umugabo barahandangiye, wamfasha tukahagera kuko niyo mpamvu. Gihamya ufite yuko ashobora kuba agusambanyiriza umugore ni iyihe? Ubu udutwaye ubizi neza cyangwa n'ubundi uracyakeka? Oya, ndabizi neza, bamaje kubimbwira none ndabizi neza, ariko mbere nakekaga, ariko muri aka kanya maje gufata amakuru neza ko bari kumwe. Usanze ari byo wakora iki? Nsanze ari byo buriya nareba ubundi buntu ukundi kuntu mbigeza, kuko nanjye ndumva bindemereye cyane. Nafata umwanzuro wo kubanza kugira icyo mubaza, yamara kunsubiza impamvu y'umutera nanjye nkabona gufata umwanzuro. Uje wanambuye ubanza uwo mugabo usanze ari ukuri uramuhitana rwose, sinzi niba ari bunyere. Reka twerekere ahangaha. Murabona yuko tumaze kugera muri izi karitsiye aho uyu mugabo atuye i Kanombe. Turaca hano, reka rero tugereyo turebe uko byifashe. None se kurimo kunsiga kandi tujyanye? Hashize igihe kingana iki wumva ko umudamu ashobora kuba guca inyuma? Amezi 7 yose abashize, nubwo ntari nakamufashe, ariko nagenzuraga gake gake, ariko ubu muri aka kanya nibwo bamaze kumpa amakuru yuko ari kumwe n'umugabo. Mumaranye igihe kingana iki madamu? Tumaranye imyaka 2 n'igice. Muri 2 n'igice akaba aribwo ashobora kuba yarazanye izo ngeso? Oya, birashoboka ko yaba yarazisanganwe, ariko naramuzanye ntazi uko biteye, ko urabizi neza ko abantu bihisha mu muntu. Ego. Ntabwo nari nakamenya amakuru, ariko nkimara kumuzana tumaranye nk'amezi 6, 7, 8 ubwo batangiye kugenda bampa amakuru. None yego, reka wenda mbanze nkubaze, ariko akujye ku Burundi abona naka? Birashoboka ko ari akangaka, kuko bambwiye ko hejuru hari akondo batarasoza kubaka neza, ndabona ari akangaka. Yego. Uwo mugabo ariko ngo yari asanzwe ari inshuti yawe? Yari asanzwe ari inshuti yanjye, ariko bitewe n'impamvu z'akazi ntabwo nkunze kuba ndi kumwe nawe, ariyo mpamvu yaba yafashe umwanzuro wo kumuhamagara, kuko yari azi ko nagiye mu kazi bakaba bari kumwe. Ni iki wumva wenda tutaragerayo tubanze tuvuga none kuko urimo gukuramo imyenda se? Rwose ndumva bimeze nabi, sinzi kabisa niba ari bunkire. Ibiki bimeze nabi? Kuba ari kunshi inyuma y'umugore wanjye, ngiye naramukoye, nta kintu yamfashijeho, umugore ibintu maje kumutakazaho ni byinshi, nta n'ikintu na kimwe najya mburana. Sinzi impamvu rero yabanshi inyuma ngo ajye gukorana n'uwo mugabo, ibyo bintu ndumva bidashoboka. Ni ikibazo kitoroshye rwose, ni ikibazo gikomeye cyane. Ese wowe ukimara gukeka na nyuma yo gukeka ukabibwirwa, ni iki wumva ko madamu wawe cyaba cyaramujyanye kugira ngo aguce inyuma? Nanjye biri kuncanga, ubwo nibyo mpamvu nanjye nshaka kumubaza, ntabwo nzi impamvu ibimutera. Niba ari uko sinzi niba nabansobanurira ntashoboye, nabwo tukabimenya. Ariko bajya bavuga yuko ngo abagabo bafuha cyane, ngo ahubwo aribo baca abadamu babo inyuma. Birashoboka, ariko ntabwo ariko bimeze. Niko babivuga, ariko ntabwo ariko bimeze. Nkuko ndi kumufuhira ntabwo njya muca inyuma, kuko birazwi cyane ndetse n'abaturanyi barabizi cyane. Rwose ntabwo muca inyuma, sinzi impamvu rero abinkora, nanjye mfite ikibazo gikomeye cyane. Mwebwe mudukurikiye kuri 6 position, urabona ko biba bitoroshye. Nk'uyu muvandimwe aragira ati umudamu wanjye anca inyuma. Urumva yuko nyamuneka abantu mwubatse mujye mugerageza mu rushinge, cyangwa se mumenye yuko abo mwahisemo kubana nabo ari akaramata, ndetse nta bibazo nyuma yaho. Ni ahangaha ndabona ari ahangaha rwose, kuko bahandangiye bambwaga agaporotayi k'ubururu, ndabona ari akangaka. Kandi bambwiye ko no haruguru y'agaporotayi k'ubururu hari amabati, ndabona amabati ahari ndetse n'imiyenzi. Tugende n'imihatihati, tugende turebe, ariko sinzi ko tutari buhasanga abantu bakatumerera nabi, kuko ibibazo nk'ibyo nkunda guhura nabyo mu buzima bwa buri munsi. Bambwiye ko ari nakugi k'umukara, dore ngaka ngaka. Aha tugeze ngira ngo muri kuhabona mwebwe badukurikiye, niho uyu mugabo ari gukeka yuko mugenzi we ashobora kuba amusambanyiriza umugore, kandi bigaragara yuko uyu mugore nawe aba yakoze urugendo rutoroshye, kuko noneho wowe shaka uburyo uba ugiye inyuma kugira ngo uze kuza, sibyo? Kugira ngo tubanze tuneke neza tumenye ngo bimeze gute, sibyo? Mwiriwe? Kumva se hari ukuntu bimeze mu nzu. Ndikumva urusaku. Mwiriwe. None se ko subira twabashakaga aba hano, twabashakaga bite ko mbona muri guteza akavuyo. Uyu mugabo yara oya, ibintu byo kurwana se, ibi ni ibiki Banyarwanda, ibi ni ibiki? Oya, buretse tubanze twumva ikibazo, buretse ariko nyamuneka kamera mutaza kuzica Abanyarwanda. Ngewe ndaba ngiye ku ruhande mbanze ndebe ibi bintu. Ngwino ujye kumbwira ntabwo mbyemera. Uyu niwe mudamu wawe? Dore rwose ni uyu nguyu. Njye mbwira impamvu, icara hasi. Oya, ibintu byo gukubita ntabwo birimo wa mugabo we, ntabwo nyine rekera. Rwose ndumva ufite ikibazo. Ngaho tuza rero, tuza. Ntabwo waduhamagariye kurwana, sibyo? Ndabyumva. Namfasha nsobanure rwose ikirimo. Itonde nyine gato, sibyo? Kuko watwitabaje. Yego, nabitabaje rwose. Kugira ngo twumve ikibazo cyawe. Yego. Uzi ko nanjye ubwanjye ngira ngo mumaze kubibona kuri kamera, ntabwo byari byoroshye. Umugabo ati ku iboro yanjye. Okay, mumbare kuba ndimo guseka ariko nanjye ubwanjye nagize ubwoba. Ni ikibazo gikomeye cyane kuko uyu mugore sinzi wenda mwamumbariza akansobanurira impamvu acinya. Wigira aho ujya kugira ngo tubashe kuganira. Niwe madamu wawe? Yego, ni umugore wanjye. Mbere yo kugira icyo tumubaza, ni iki wowe ushobora guhita unyibwirira aka kanya nawe wamubwira? Ese yavuye mu rugo yambaye isume? Oya, yari yambaye neza rwose, sinzi n'impamvu ubwo mwana mubaza imyenda hano yaba yayishyize. Dore na wa musore yaragarutse. Oya, mutaza kongera. Icara hano tuganire. Icara tuganire. Oya, none se oya, utaza kongera kandi rwose reka nkubwire. Humura gato. Ibi bibazo nibyo tuhura nabyo mu buzima bwa buri munsi, sibyo? Ihangane. Oya, ndumva nta mahoro mfite. Nyine kubyakira ntabwo reka nkubwire. Ntabwo byoroshye rwose, ntabwo byoroshye. None se kurimo kujya hano? Oya, uri kujya he? Reka tubanze tubaze. Uyu niwe madamu wawe? Ni umugore wanjye rwose. Ese wewe kutatureba? Reba ukuntu agize man. Oya, buretse se wikongera kujya. Oya, nta kintu ndi bumukoreho rwose, nta kibazo. Kandi udashaka kongera kumwe. Nta kibazo no kumwe. Seri mva gusobanurire, seri mva. Oya, ngusobanurire. Ndekura, ndakubwiye ndekura. Ndekura, ndekura. Seri ndakwinginza ngusobanurire. Ndakubita urushyi. Ndakubita urushyi. Ndekura. None se kuki ushaka ubundi kwibasira uyu mugabo cyane? Naze hano tubanurire kuko ntabwo ndakubwiye. Mbare gatatu wandekuye. Rimwe icara hano, sa nkwicara aha ngaha. Seri nyumva nkubwire, mbabarira nkubwire. Reka tubanze twumve nda, reka wanyumvise. Seri mbabarira. Wanyumvise cyangwa ntabwo? Reka tubanze twumve, reka twumve icyo wenda umugore warimo kuvuga, sibyo? Ni mu mubaze, dore nguyu. Wagira icyo umubwira wongera kunkora hano Musanze ni kwa musaza wanjye. Nari nahaje kwa musaza wawe. Se ujya kwa musaza wawe ukambara isume kandi wumva atari ko waje wambaye? Nuko mwisanzura. Bugarutse se kandi bugarutse. Nakubwiye ngo ntunkoreho. Seri mbabarira. Tucyumva ikibazo ujya ariho kukivuga. Seri mva nkubwire, wanyumvishije koko. Ndekura. Basi mbabarira. Mbare kabiri mbabarira utuze, mbabarira ngusobanurire. Uransobanurira ibiki? Unsobanurira ubundi wowe uradushaka iki? Uje dutera iwacu ushaka iki? Musaza wawe ntituziranye? Ntabwo tuziranye. Mbabarira. Ndekura, nakubwiye ndekura. Ureba umuntu uri gupfukama. Oya, ariko se nakubwiye ndekura mbi imbere. Ibi bintu ni ibiki mwa Banyarwanda? Sister, ase uri mushiki wawe ntabwo tuziranye. Uriya ni mushiki wanjye. Twamenyanye gute? Uriya uyu ni mushiki wanjye. Ndekura. Ndabikiza gute? Subira mu. Nongere kumupfukamira. Subira mu. Nongere kumupfukamira. Wowe. Uriya ni mushiki wanjye. Njyewe abantu rero ngiye kubareka. Ushaka kudutera iwacu nta n'isoni. Ushaka kudutera iwacu. Utica umunani. Uri mu biki ariko uri mu biki? Uri mu biki? Uriya ni mushiki wanjye. Uriya ni mushiki wanjye. Ntabwo twari turi kumwe. Twari turi kumwe njya kumukwa. Ni mushiki wawe. Oya, buretse. Njye nawe ninde wahamagaye uwundi? Njye naguhamagaye. Ihangane. Kuki utafasha mu kibazo mfite? Ni ukugira tubumve ngo bigende bite. Ikibazo ntabwo ari ukurwana. Mfasha rero, mfasha. Twumvikane naguhamagaye ngo umfashe. Ngaho ihangane. Dore na madamu waje yambaye. Nakubwiye ngo subira mu nzu. Subira mu nzu. Urabikora cyangwa ntabwo ubikora? None se wowe kurimo kuvanga asubire mu nzu bivuze ngo yigumire hano n'ubundi agume kwa musaza? Oya, ntabwo ibyo ngibyo byo bishaka. Nasubira mu nzu mbaze nyamara ikibazo cyanjye nawe aba none sobuza ko kwa musaza ngo jya mu. Ikibazo gihari ni iki? Mushiki wanjye. Kuki wambaye ubusa? Kuki asubiye mu nzu kwambara yari yambaye ubusa? Mushiki wanjye se ntabwo ntabwo yantinya, ndi mushiki we. Icara hariya nkubwire. Icara hariya. Sheri nyumva nkubwire sheri. Nicara nawe uricara. Oya namfashe yicare tubikemure atuje. Na tuza. Uranyemera nk'umugabo wawe? Yego ndakwemera sheri. Ngaho tuza. Yego natuza. Tuza ndekura tuza. Natuje. Ndekura tuza. Cy'ubusambanyi ntabwo biba byoroshye. Umugabo aragira ati ku mugore wanjye, ngira ngo abakurikiye six position murimo kureba itonde gato mwicare. Wandekuye. Wa mugabo we rwose rero nawe ikibazo cyagaragaye. Oya mfite ikibazo ndekura. Sheri wanyumvishe nkakubwira. Uratuma nkugirira nabi ndakubangana. Mada icara hano ibindi ndabyikemurira. Noneho dufashe ngacara. Nawe icara aho ngaho. Aha hagati aha ngaha. Nyuma yuko usanze uyu mudamu wawe ari aha ngaha, yari yaje yambaye kuriya? Oya, yaje yambaye gutya ariko uko musanze ntabwo ariko yongeye kwambara. Asohotse mu nzu yambaye isume yonyine. Ubwo rero mwansobanurira impamvu yari yambaye isume yonyine, nyuma yaho agasura akagaruka yambaye. Uretse guhumeka rwose cyane reka tuturaza. Ntabwo natuza, ntabwo natuza. Oya buretse kumuko ntabwo nari kumwe n'uri. Nyuma y'amakuru twe twari dufite. Uyu ni mushiki wanjye murebe ukuntu angize dore. Itonde gato. Nyuma y'amakuru wahawe ari nawe watubwiye, ukatubwira ati muze mumfashe turebe yuko koko ibyo bintu ari ukuri ko umugore wanjye aca inyuma. Nyuma y'ibi byose bibaye, icyo wabanza ukabwira uyu mudamu we ni nk'iki? Ngiye mumfashe ngira icyo mwibwira kuko ndabona ari no kwanga kunyumva neza. Ariko se arakumva urimo kwegera uyu mugabo. Nimumfashe ariko ni kugira ngo mumfashe kuko ntabwo wahamagaye ngo uzumfashe udukemurire ikibazo. Wamfasha rero tugagikemura dutuje kandi nta mahane arimo kugira ngo bikemuke neza. Nubwa kangahe uyu mugore aza kukureba hano? Uyu nguho dore tubonana kuko ni mushiki wanjye. Ni mushiki wanjye. Mushiki wawe muhora. Ngira ngo murabona yuko kandi ari mushiki wanjye ari umuryango wanjye. Ntabwo bishoboka. Gute se bidashoboka? Njye nawe ntituziranye. Njye tuziranye. Ntabwo tuziranye. Nimugoroba twari turi kumwe tuganira ibiki? Nimugoroba ntabwo twari turi kumwe. Umbaza ko ndiba ujya mu kazi. Ariko uyu nguyu ni mushiki wanjye. Washakaga kumenya. Oya. Uyu ni mushiki wanjye. Kandi uyu ni mushiki wanjye. Reka tubazenda madamu wawe. Kuki wowe ufata inzira ukagenda wenda umutware wawe atazi aho werekeje? Ibi ni ibiki? Impamvu naje atazi aho nerekeje nuko nari ibyo nashaka kuganira na musaza wanjye nyine kandi bitari. Ariko wamurekuye ukareka gukomeza gutera induru mutandukane. Hari ibyo ashaka kuganira na musaza wawe? Yego. Mu miryango y'iwanyu umutware washobora kuba azi uyu musaza wawe, uyu musaza barimo? Oya rwose, uyu nguyu ntabwo abarimo. Hari umunsi tutaba turi kumwe se? Njye nawe dukora ubukwe wari uhari? Nari marise sinanjye wamugwaye ahubwo wowe uribagirwa vuba. Urabona ndinjije. Wowe wibagirwa. Ndashaje ndi impumyi. Uyu mugabo bamugize umusazi. No. Oya, ibyo ngira ntago ari se. Ase uyu muntu arashaka ntabwo bishoboka. Ari bwicare. Icara hariya ntiwongere kunkora. Ubu rero ikibazo ndabona kiri bukemurwe n'uyu mudamu. Noneho umva reka umva. Ariko reka mane sheri bambabarira ukanyumva sheri bambabarira. Kandi niwe urimo kumusembura kuko ntabwo urimo kubasha kwicara kugira ngo tube twakunda ikibazo. Oya ariko ari gupfukamira yakwereke. Babarira mu munsi abiri. Itonde gatoya. Noneho tubwire urifuza ko ibisanzwe biba ku mutima w'umugabo wawe? We yatubwiye yuko atwitabaza tubwira yuko abizi neza ko umudamu we amuca inyuma. Kandi koko urumva nakubwe ntihongere kumwegera. Uyu mugabo anandusha imbaraga naye ndabona ndi buze have nahakomerekeye. Noneho wowe urabona ari iki wamubwira, urabibona gute? Kuko ntago nshaka, ntago twaje kugira ngo induru ziyongere, ahubwo twagira ngo turebe ko byifashe tubunge. Basi mwamunsabira imbabazi. Imbabazi z'iki? Z'uko wakoze ikirere, z'uko nsanze aha ngaha ntari nabimubwiye, ariko byibura basi agatuza ntabwo bizongera. None se we ko wari wambaye ubusa, kandi bigaragara ko iriya sume nta n'umwenda w'imbere wari urimo, kuko n'abaturanyi ba hano ndumva bari barimo kubivuga mu kanya gatoya. Oya ntabyo twakoze, gusa nuko mpisanzura. Urahisanzura. Ntabwo urabona rero n'umudamu arimo kurira, ushobora kugira uburyo wenda wamuhabarira. Oya ntabwo bishoboka, nibabanze bansobanurire neza. Yambwiye ko ari musaza we, uyambwira ko ari mushiki we. Nsobanurira, uriya ni musaza wawe? Ni musaza wawe? Kuki utari warabimbwiye? Uretse kongera narabikubwiye nuko atabaga yaje nyuma, kandi kubikumvisha bikaba byari bukugore. Hashize igihe kingana iki muri kumwe? Hashize amezi 3. Kuki ujya kuza utabinteguje? Iyo ubimbirana kugutwara iki? Situziranye? Sheri basi mbabarira ntabwo bizongera. Rimwe na rimwe kwanteguzaga byagenze bite? Ndekura ntabwo bizongera. Sheri nyumva. None se uretse wenda gato nanjye mwibariza akabazo. Umva mama. Ese buri muntu ugiye kwa musaza we niko akuramo imyenda yaje yambaye? Oya. Nuko numvaga nameze neza kubera ko njye uko mbibona ndabona umugabo wawe mwamugize nkaho wenda ari umusazi cyangwa ibyo avuga atari byo. Oya ni ukuri ntabwo twamugize umusazi. Impamvu wakuyemo imyenda ni ukubera iki? Ni ukubera numvaga ari ubushyuhe, ariko basi nambabarira mu munsi w'ibintu imbabazi. Ngira ngo abadukurikiye aha turi ni mu gace k'i Kanombe, iyi ni 6 position, wowe twatangiranye iyi nkuru udufashe tunayisozanye kugira ngo uze gushyiramo komenti ndetse utubwire uko byifashe, kuko urabona ko haba ibibazo bigiye bitandukanye mu ngo hirya no hino. Uyu mugabo rero uvuga yuko bamusambanyirije umudamu, reka naye tumaze ikibazo. None wowe umugore aravuga ati ni musaza wanjye, kandi wowe nturi kubyumva, uracyasatira uriya mugabo w'ubwanwa dusanze bari kumwe, turabikoraho iki ko twagira ngo tubunge? Impamvu ntari kubyumva neza ni gute yaba ari musaza we ngasanga yambaye isume uriya yambaye ubusa? Bishoboka bite? Bishoboka bite? Ese mwamfasha nkamubaza kandi abantu ari hashyushye man, uzi nzo bushyuye burimo man, injiramo nawe use mwumva. Ubu turisanga ni saa 5, injiramo wumve. Ubu turisanga ubu ni saa 5, injiramo. Imvura ntiyari kugwa, imvura ntiyari kugwa, ntabwo bishoboka. Ushobora kumbwira cyangwa se mo kimwe mukajyana, murajyana unsubitse hagira gutya tukagera mu gihe nongera kumfata. Ndekura. Ariko aya marira umudamu arimo kurira, ndizera neza ko arayimbabazi. Ndeka aya marira na no ndekura ntabwo wenda wandekuye. Mujyane. Umva mugabo, umva uburyo numva ko mujyana, umva uburyo twaguruka nongere gupfukamira umwana w'umuntu. Oya have se kandi dore ari umugabo wawe. Oya wowe umva nkubwire, waramukoreye umugore. Yesu nakubwiye ndekura. Ibi ntabwo biza koroha. Reka mbereke uburyo tugiye gukemura iki kibazo. Turagikemura. Umva uburyo tugiye kugikemura. Wese cyanwa niba ari ubwanwa icara aho ngaho mugabo. Umva uburyo tugiye gukemura iki kibazo. Ndifuza yuko uyu mudamu wawe wamufata, kuko aya Mariya arimo kurira ntabwo ari ay'ubusa, ari kugusaba imbabazi abikuye ku mutima. Abikuye ku mutima ndibwirwa n'iki? Uzamutorera umuryango, mukahamagaza uyu nguyu. Ntabwo bishoboka, nanjye ngomba gufata icyemezo nk'umugabo we. Icyemezo rero wumva wafata ni iki? Njye icyemezo ngomba gufata, mfite guhamagara papa we cyangwa mama wiwe, tukicara hamwe tukaganira, cyangwa se nanjye ubwanjye nkamufata umwanzuro wo kumwohereza iwabo akajya gusobanura ikibazo mfitanye nawe, kuko ibi ndumva bitoroshye, kuko nabo baranzi neza igihe tumaranye. Ariko se none reka tukubaze, bigaragara yuko umugabo wa ese hari icyo adashoboye mu rugo ukitabaza musaza wawe yasama hano? Oya ntabwo ari icyo nashoboye, ahubwo munsabira imbabazi nk'umuntu w'umugabo uranga, basi ngera udusubiranye ambabarire. Wakoze iki? Wenda aho mwahuriye mufite uburyo mwahuyemo, njye ndifuza kwenda mwajya mu rugo. Umva igitekerezo mfite mugabo, wenda wafata umudamu mukajya mu rugo, ubutaha mukazadutumira wenda iyo miryango ihari, cyangwa se reka mbereke ikintu tugiye kubikemura kugira ngo tuze. Yego. Reka dufate telefone. So mada, uremera ko wadushyiramo nimero za papa wawe? Yego ndabyemera. Kwa sobukwe barakuzi. Baranzi. Noneho uzi uburyo ngiye kubigenza? Yego. Ngiye murama bari ngiye uhamagara. Nta kibazo. Urabyemera? Turashyiraho parire. Yego. Nidusanga uriya mugabo atari we se musaza wawe biragenda bite? Oya ntabwo mbabeshya. Wowe nutsindwa iyi nduru wateje urica amani. Ndabizi neza ko ntari butsindwe kuko ndabizi uriya muntu turaziranye. Muraziranye? Turaziranye, ni inshuti yanjye nubwo tudahorana ariko tugenda duhora tuganira. Yego. Noneho wakugize umusazi ati bangiza umusazi avuga ko ari musaza we kandi ntabwo ari musaza we, ndabizi neza cyane. Njya ni wabo kumusaba uriya ntawe nigeze mbona. Njya kumusura mbere tutarashakana uriya ntawe nigeze mbona. So nawe ndabona ushaka guhaguruka ntiwongere kugira tubashe gukemura ikibazo. Ngiye guhamagara ariko ngiye mfite systeme ndi bukoreshemo. Yego nta kibazo. Dushyiriremo nimero ziwanyu. Uretse gato ndebe niba arizo ushyizemo. Uretse ndebe itonde turebe niba arizo. Hari icyo ushaka gukosora? Urazizi ziwabo? Ndazizi. Ndabona arizo, reka nzihamagare noneho muguhe muvugane. Ufitemo nimero ya sobukwe? Irimo. Kanda turebe nyine niba ari we kuko. Ndabona ariyo. Niwe. Kadushyireho parireri. Uretse gato ibanza icemo. Madareka kurira uko biri kose ikibazo kiraza gukemuka mu mahoro. Ko mbona ari gutinda kumfata. Ndabona afashe dore nguyu. Allo? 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 Iyi telefone ko ifite ikibazo. Allo? Reka nguhe indi wenda akirasubizamo za nimero zisubizemo ariwo zishyiriramo. Ushyiremo imibare yuzuye. Sibyo madam? Yahamagare. Ongera ubanze uverifye. Ndabona ariyo. Kanze tumuhamagare twumve. Umuhungu Manuel rwose ntago mbyumva. Ako sinzi n'impamvu turi kujya kure, kuko ndabizi. Reka twumve hano kwa sebukwe nako kwa sobukwe. Twashyize parireri. Yego. N'abadukurikiye. Allo? Mwiriwe. Allo. Turakumva mwiriwe. Muraho. Yego, twashaka kubabaza. Yego. Uwo muhungu wawe Manuel yaraduhaye izi nimero. Utiki? Umuhungu wa Emmanuel yaduhaye izi nimero ngo tuzamuhamagareho tumurangira akazi. Umuhungu w'inzobe ufite ubwanwa bwinshi atubwira ko ari nimero y'ababyeyi be. Yo mwana wa. Ego. Ubwo niwe beshye nimero mwana wa. Oya ni ukuri izi nimero nizo baduhaye muze. Ko nta mwana ngira witwa Manuel sha. Ngo ngiki? Nta mwana ngira witwa Manuel ni ukuri. None se muze tutabagoye. Yewe. Yego. Nta mwana ngira witwa Manuel. Nta muhungu ufite w'inzobe ufite ubwanwa bwinshi witwa Manuel. Amaye nka data. Ubwo wibeshye nimero ni ukuri. Yego yego. Ibi ni ibiki noneho mana yanjye. Manuel. Mana yanjye. Abanyarwandakazi induru igiye kubera ahangaha kugira ngo mumaze kubibona yuko atubwiye ko yitwa Manuel ndetse uyu Manuel ntabwo Kuki wambeshye? Buretse. Oya nansobanurire impamvu yambeshye. Nabivugaga nabivuze guhera kare. Akanakumiro. Nansobanurire impamvu yambeshye. Yambwiraga ko ari musaza. Madam. Umva tukubaze. Reka ushaka oya. Rwose wambwiye ngo nimara kumenya no oya reka direct akantu ndekura nigendere niyo mushaka kugumana mugumane. Sheri mbabarira ngusobanurire umva. Ibi ni ibiki bikomeza kubera kuri iyi si? Abantu banzanye mu kibazo, urabona yuko ngisigayemo njyenyine. Mwebwe mudukurikiye kuri Six Position, ahangaha turi ni muri Kanombe. Umugabo ngira ngo nk'uko twatangiranye iki kiganiro mwabonye yuko bitari byoroshye, avuga yuko umudamu we amuca inyuma. Nyuma yuko rero tumaze kubona umudamu yambaye isume, ntabwo byari byoroshye. Atubwiye ko ari musaza we. Reka ngire wenda ikintu gito nibariza uyu mudamu. Mada, reka tugire akantu gato tuvugana. Wakongera kwijwi. Ndabona agarutse. Mubiziranyeho. Si mubiziranyeho. Mbwira ahantu agiye. Urashaka ko bigenda bite? Nshaka kumbabarira nkakubwiza ukuri. Mbwiza ukuri, mbwiza ukuri ukuntu ibintu byose bimeze. Uriya twararyamanye. Tumaze kuryamana. Kuva ryari nakubwiye ngo iki wambwiraga ngo iki? Oya mbabarira, mbabara ntago mbyumva rwose. Itonde. Kangahe? Kangahe? Gatatu. Baba we. No, ntago mbyumva rwose. Sibibaho. Sibibaho. Urabona ko umugabo yongera akagenda n'imyambaro y'akayita akira, wenda nimwongera kugira mu burira. Reka tugire icyo twibariza uyu mudamu. None kuri ibi byose bibaye kubera iki wakomeje kutubwira yuko uri ari musaza wawe? Narinzi yuko biri bugorohe, narindi kubidefanda, ariko n'ubundi birangiye byanze. Nimero se wari uduhaye koko zari iz'umubyeyi wawe? Yego. Akaba aduhakana atubwira ko kandi atubwiye ko nta muhungu afite yitwa Manuel. Yego. Hagatangaha umwanzuro, uraguma kuri uyu musambane wawe babafatanye, urajya ku mugabo wawe, hagatangaha urabigenza gute? Nyine nimunsabira umugabo imbabazi. Umugabo wawe yaduhamagaye agira ngo tube twafata umunsi tuzaze, atubwira yuko isa n'isaha azaduhamagara, ariko bivuze ngo ntamukura he, nanjye nta bundi buryo namubonamo, ahubwo sinzi wenda ubundi buryo wabigenza. Nanjye nubwo nzi ahantu ngiye kujya, ariko bigaragara yuko hari icyo baraburanye umugabo wawe. Nta kintu nari naramubaranye, gusa nuko niriya namukundaga. Ubwo se ko bavango nawe ukeza abami babiri, uriya wamukunze gute kandi ufite n'umugabo? Ingaruka z'ibyo ndabibonye. Hari ukuntu bajya bavuga ngo hari abagabo usanga badashoboye mu ngo zabo, wenda cyaba ari cyo kibazo cyabaye. Oya yarashoboye, ariko nuriya namukundaga. Bivuze ngo nuriya yarashoboye. Yego. Bivuze ngo se akomana none ntabwo bizoroha. Ubonye n'undi wa gatatu ushoboye nawe? Oya ntabwo bizongera. Sinzi rero we twatangiranye iyi nkuru tugiye kureba uyu mugabo wahuye n'iki kibazo. Dufashe tugerane ku musozo, ushyiremo comment ndetse mutange n'inama ku nshuti n'abavandimwe hanze aha mu gihugu cyacu ndetse no hirya yacyo, abubatse ingo kugira ngo abashe kugira ingo zituje zifite umutekano. Urabona yuko nk'uyu mudamu avuga ati nta kintu narimburanye umugabo wanjye, ariko urabona ko ingaruka y'icyaha isaha n'isaha iragaragara. Abandi bavuga ko ingaruka y'icyaha ari urupfu. Ni iki uyu mugabo se mwari mumaranye nk'igihe kingana iki musamba? Twari dusambanye gatatu konyine n'amezi atatu tumaranye. Gatatu n'amezi, ubwo buri kwezi mwabikoraga rimwe? Simbizi. So mbere yuko dusoza ikiganiro, reka ngire ikintu mbaza gato uyu mudamu. Kubikubayeho, ni iyihe nama ushobora kuba waha abadamu bubatse ingo cyangwa se abagabo bubatse ingo bakurikiye ibi bibaye hano kuri Six Position? Nuko bakunda abagabo babo kandi ntibakazajya babaca inyuma, kuko n'ubundi iyo ubikoze Imana iraguhana. Ntabwo byoroshye, nawe nari mavunikiye. So urafata umwanzuro wo gusubira ku mugabo, uraguma kuri uyu sacyanwa, urabigenza gute? Ngiye kujya mu rugo rwanjye ndebe kambabarira. Haza kongera kuba indi nduru. Nagira ibize kuba ndarambabarira. Reka tubashimire, nanjye nerekere. Burya ngo isi nisakaye, ibibazo birakomeye ngo zirara zishya wa mugani. Urabona urugendo twakoze, njye nabifataga yuko wenda bitari buze gukomera bigeze aha ngaha, ariko nakundi reka tubashimire mwebwe twatangiranye inkuru tukaba tuyisoje. Wibuke gukurikirana ibyiza dukomeza kubagezaho kuri 6 position. Wowe utarakora subscribe wibuke gukora subscribe, mushyiremo na comment tubashe guha inama ndetse n'abandi badukurikirana babashe kuba bagira icyo bumviraho, bashobora kuba bakora ibintu nk'ibi byo guca inyuma abo bashakanye. Njye mwari muri kumwe ni MC Seti, bye bye, naho akagaruka reka nanjye nitahire. Ubwo muraza gushaka uburyo mukemura icyo kibazo cyanyu.